Abandi bajya batangira basenga biyambaza ngo Mana uri mu ijuru, Mana ishobora byose, bikiri ibintu byinshi cyane. Nibyo koko Imana igomba gusengwa, igomba gusingizwa, igomba kubaha. Ariko jyewe iyo nsaba ni iy'abariya bagiriwe nabi, bariya bishwe ku bw'akagambane ka FPR Inkotanyi. Abana babo bafashe gahunda yo kuza kurimbura Abanyarwanda, nta mbabazi, nta mpuhwe, nta n'umwe bakundaga. Batanze Abanyarwanda ibitambo. Aka kanya rero iyo Mana yumva amarira y'abariya abantu bari mu bituro, bariya batwitswe, bariya biciwe mu magereza, bariya batawe mu byobo n'Inkotanyi FPR, abaguye ikibeho, abo mwiciye mu buvumo, abo mwiciye muri Kongo, abo ngabo, iyo Mana yumva roho z'abariya abantu zitakira, niyo nambaza ngo izahura amaraso yabo. Ndaje no kugira ngo isubize abantu, hari abantu baherutse kunshiyomokaho muri za komante biki n'ibiki, ngo kera navugaga ibintu byiza ngo none nabaye inyamaswa ngo nawe umuntu mubi, ariko ziko musetsa, murasetsa muri n'abatesi. Ikiganiro cyakozwe na Rudasingwa na Muzayisenga Emmanuel na Murindahabi, mbaba ariko mvuza ayo mazina, ariko njye ndi kubwira abantu nabonye muri komantere banyatatse, ntabwo siko makonteye, nta nubwo njya ruswa. Turavuga tuti Kayumba ni mubi, Kayumba nyamwasa ni mubi, yishe abantu yagize gutya, yagize gutya. Jean Paul turayashimiye yaza nawe tukamuvuga uko tumuvuga. None Rudasingwa, ariko Rudasingwa muramuzi? Ntabwo mumuzi, nta n'ukuri ateze kuzababwira. Mwumve ibiganiro byose amaze gukora, muzambwire ukuri kw'ibintu yababwiye. Mufate abacurabwenge mwarangiza, muzareke baba baragire, bajye baza bakora amashyaka mu bayoboke, babayobore, ubundi muhereze amaturo, kuko nta bundi bwenge mufite, nta bundi bwenge mufite, ubanza nta n'ubwo mwigeze. Ikintu cya mbere mugomba kumenya ni kimwe, hari amagambo Rudasingwa yavuze numva nteye ubwoba. Yaravuze ngo ngo kugira ngo u Rwanda rufatwe na FLN, ngo Kagame yobora imyaka igihumbi. Muzabikurikirane mu byumve. Hari indi jambo yigeze kutubwira aducyurira ngo undi Kayibanda w'Abahutu azavayo. Nk'abantu abantu batse ku bwoko bwose, batse ku bwoko. Ese kuki umututsi atatubera Kayibanda, akaba Kayibanda w'igihugu cyose? Kayibanda yabaye Kayibanda w'Abahutu, ntabwo ariko biri. Ariko kubera ko bariya abantu, nk'uko Tito Rutaremara aherutse kutwibira ibanga, niyo gahunda mwemere babaragiye. Ndi gusubiza ba bantu rero nabonye banyikomye ngo se Rudasingwa yasubiyemo agahinda k'umubyeyi we, k'umubyeyi yagize. Ariko mwibuka aba bantu ko banze kuyoborwa n'Abahutu, mwabikorye ni kubera iyo independence yari ibonetse, hagomba kujyaho Repubulika ubwami buvuyeho. Urabona ati aba ba jabaca abagaragu bacu ntashobora kutuyobora, niko bagiye. Ariko bazanye ibintu ngo baratwitse, bagize ibyo bamaze iminsi babeshyera byose, murabyemera? Tuvuge ko batwikiwe da bangahe, ko muhungu uyu munsi mungana imodoka, mwagiye muca ubwenge, mugaca ubwenge, mukamenya ubuzima bwanyu ko buri mu kaga, ngo kubera ko ntagiye mu no, nta munsi n'umwe. Ikindi kintu mugomba kumenya, mwari muzi ko nyina Rudasingwa ari umuvandimwe wa nyina wa Kagame, baraziranye. Amakuru yose azayabahereza y'iki? Rudasingwa na Kayumba bemeranyijwe ikintu kimwe, ko Kagame yahanuye indege, yayihanuye batari kumwe. Tujye tubwizanya ukuri, yayihanuye batari kumwe, yayihanuye batari, yabaye umujyanama we muri presidansi, ntabwo yari umuntu woroshye. Usibye nibyo, noneho ni umuvandimwe we. Zakomeza bacurika bacurikanga, ni hamwe nimurangiza ngo nibyo, nimurangiza mako mumfate ko mfite urwango. Ese ubundi Inkotanyi zo nzifitiye urwango, simbabeshe pe. Uwambeshyera n'uwavuga ko mfite urwango, umutwa umuntu n'umututsi, urwo rwango ntabwo ngira. Ariko FPR Inkotanyi aho bava bakagera, mbafitiye urwango, simbabeshe, nta rukundo mbafitiye, nabicanye, ntabwo ngomba kubakunda, mbibenderezaho mu biki? Noneho rero ikintu mushaka kugira ngo nzababwire, sinzi icyo ari cyo.
Rudasingwa uyu nguyu na mwene nyina Gahima. Muza abantu bafunze ko bangana. Simbiza abahutu simbiza. Gahima Gerard mwene nyina wa Rudasingwa. Muzi abantu yashinjije imanza uko bangana. Yabaye umucamanza mukuru w'igihugu. Barangije baritse ngo baraje namwirwa mubiruka inyuma ngo komana ja mute ya gahinda cyako rije mbabwiye cyo mute ya gahinda umuntu yarangiza reka manza mbabaze ikintu kimwe muzambarize Théogène Rudasingwa ikibazo kijya byabere ikibeho muzamumbarize icyo kibazo mwebwe mufite umutima mwiza mudafite urwango azabasubize aba impunzi z'ikibeho zishwe mu ihe gahunda simbi niba mujya mukurikira niba muza gusa mukiruka nka mukayoboka gusa simbizi sinzi ukuntu biteye ariko none reka mbabwire ikindi kintu tumaze iminsi twumva ubuhamya bw'abana ubabaye bakuru b'abantu baciye mu mashyamba ya Kongo ibyago bahuye nabyo mumenye neza ko uwo mugambi Rudasingwa yari yamaze kuwutera igikumwe muzabaze mama wa Freeman mutamakazi baziruwiha mama wa Freeman kumutwara yatubwiye uburyo bamushyize hanze bakamuta hanze n'abana ari Rudasingwa ubimukoze bari Washington yakoraga muri ambasade aziziki azize kwanga ko bajya kwica impunzi muri Congo nta bigoryimwe yanze ko bajya kwica impunzi muri Congo Rudasingwa mukecuru aravuga ati Mariana arabati bari abantu bose bari muri Congo ntabwo ari ndera hamwe abantu bose bari ariya ntabwo rwose bishe abantu Rudasingwa arambwira ngo ushobora kugenda kwazi ukabavanga ukabatwerera abivuga ati rwose nabikora ibyo bamukore mwarabyumvise kubera ko mudatega amatwi umuntu akaza aho akica abantu ejo mu gitondo yarangiza hashira imyaka ibiri kubera ko ubwenge bwanyu bwibagirwa nk'ubwo intama kwanze intama ishobora kuba yibuka intama ishobora no kwibuka imuhiri wabo aho wayivanye ubwenge bwanyu sinzi agasimba kameze nk'amwe kuko nakwita mwarangiza rero mukajya aho ngaho mukidoga makuba abaye igisimba nibo ibisimba bimeze nkanjye ibisimba biharanira ko uwishe uwakoze icyaha uwakarabye amaraso y'abanyarwanda wese ashyirwa imbere y'ubutabera ubwo busimba buzamama niba ari na politike mukora iyo sinzayoboka rwose simba beshye ntawuzandeshya njyewe rero nkibaza ngo ese ubu wamfata intera hamwe yishe abantu yanze gusaba imbabazi muyizaho yihishe ikajya kumugaragara ikababwira ngo ije kuyobora abo ba Rudasingwa bakwemera nta ntera hamwe rero ibaruta nta n'intera hamwe yishe abantu kurusha uko babije mwarangiza kubera ko mwamenyere ko muzajya mukomeza mukoma amashyi nibyo mwaremewe ubwenge bwanyu ntibushungura ntibureba ntimwibuka mwarangiza mukajya muzinduka mu gitondo muhaza imireti ngo biki n'ibiki nibivugira ibyo bavuga niba ntanze komantari mama Rudasingwa se niwe wabaye kuruta abandi bantu bose nta bakecuru biciwe ahantu hose nagiye mvuga sha bari abantu reka mbabaze ikindi kibazo muzabambarize bazababwira uko Kagame yarashindeye azibeshye muri abo bose bwirwa bana bazenguruka basangiye ibanga ryo kwica abanyarwanda azababwire aho bagiye bataba abanyarwanda mu byo abuze n'ibyo bicumi yabazi abantu baguye ntabwo byirwa bivugwa n'abanyiragahinda babigaramiye baduseka yarangiza ngo hari abo ngo numva ngo birwa ngo mu bintu ngo byintuze ngo byo ngo sinzi uko yabyise ngo ibyo ngo sinjya mbyumva ngo arabaza bakabimbwira kuki afite abo bakozi baza bakabimubwira uzavuga ngo Kagame yarapfuye se Rudasingwa mwene nyina yarapfuye Rudasingwa barajya he bamuyoragure uzabibwire Kayumba bamuyoragure ngo yangu hari ukuntu bamugize umuntu w'igitangaza umuntu udasanzwe ufata ibyemezo uteye uko uzumva uburyo baba mutaka kure mu kumutaka kwari umuntu udasanzwe ko mutapfa kumukinisha uwo muzimu bamutaka mwe biki harangiza abantu bakajya baza babatesha imitwe ngo buriya rero ngo ni umuntu ukora ijoro ngo kumanywa ngo abasinziriye ngo ni umuntu ukora ufata ibyemezo mwebwe zarabacuritse zarabarangije kubera bya bindi byanyu byo guhinda mwirukanka kaje kose musimbukirayo ubundi mwarangiza ngo abahutu barababana njye nibaza niba ndi umuhutu niba ndi umutwa niba ndi kabyiragane njye byaranyobeye abantu badashobora kwigira no kukantu gato kabaye harangiza ngo mbabwire cyakora icyo nzi ko mbashubije
muzamumbarize iby'ikibeho abantu ko bishwe ntiyarabize ntiyari umucurabwenge wabyo nzi ko twagira umu ngo atari kubikora nabizi mu ntibari kubikora ibyo ndabizi abacurabwenge babyo ni bande muzamumbarize impamvu yirukanye baziruwiha mu nzu akora muri ambasade yabo ari umukozi azize ko impunzi zose zo muri Kongo atari interamwe rudasinga ntabwo ari wamutaye hanze ukamagarira polisi akaba ku muhanda nka mayobo kandi yaraje mu kazi muzamumbarize abambwirire noneho byibura n'icyobona kimwe bataye mw'abantu haza mukajya muza kunduka ugose muri mukomeze mwambaze ni mukomeze mu rwose muyoboke mujye mwumva abantu bi eh harya ngo ninza nambaye karuvati nafunze nange muzemera mbabwire mwebwe murababaje icyakora cyo gusa nzi ko jewe iyo mana yanyu musenga niyo politike yanyu rwose sibyo bindimo icinshishikaje ni ukuri gusa nta kindi naho ibyo ngibyo byanyu byo kuzajya nkurura ngo simvuge ngo siko ndemye mwihangane rero icyo nzi cyo niba mutanashubijwe ndahamya ko mwumvise nyamara we ubuza